Impamvu ya mbere iruta izindi zose ituma ugomba kwiga gukunda uyu muntu mbere y'uko ukunda ikindi kintu icyo ari cyo cyose, ni uko umubano ugirana n'uyu muntu cyangwa se ugirana nawo ari wo mubano wonyine ufite wizewe kuzaramba kandi uzamarana na ubuzima bwawe bwose. Mu gihe inshuti zishobora kuza zikagenda, uwo mwashakanye ashobora kugusiga, uwo mukundana ashobora kugenda, ndetse n'abagize umuryango wawe bashobora kutazahora iruhande rwawe, ariko hari umuntu umwe rukumbi uzabana nawe buri segonda ry'ubuzima bwawe bwose bwo kubaho. Uwo muntu ni wowe ubwawe. Niyo mpamvu kwikunda atari ukwikunda birenze urugero cyangwa kwirebaho gusa ukanga abandi. Ujya ubona rimwe na rimwe hari ubwo umuntu akubwira ngo urikunda ukumva ko akubwiye nabi. Nibyo ugomba kwikunda. Kwikunda ni ukubaka ahantu hizewe imbere muri wowe, ahantu huzuye amahoro, ukwemera no kwishyigikira ku buryo uko ubuzima bwahinduka kose uba ufite aho ugaruka ugatuza. Iyo wiga kwikunda, umutima wawe uba nk'urugo rutekanye utahamo buri munsi, aho kwibera umucamanza uhora ukunegura. Uba inshuti yawe bwite ya mbere. Aho kwiyangiza utangira kwiyubaka, kandi aho gutinya kuba wenyine utangira kubona ko umuntu w'ingenzi kurusha abandi ukeneye bose mu rugendo rwawe rw'ubuzima ari wowe ubwawe. Uyu muntu iyo utaramukunda nta kabuza ubuzima buba bugoye bucanganye, kandi ntushobora no kugira uwo ukunda. Niyo mpamvu no kuba waba utarakora subscribe ahangaha nabwo ni ukwiyanga. Benshi muri twe twakuze twumva ubutumwa butandukanye buvuga ku kwikunda, self-love, n'uburyo umuntu yabyitoza. Hari abagiye babwirwa bati ntushobora kwitega ko abandi bagukunda mbere y'uko wiga kwikunda ubwawe. Ariko nanone ibi ku bantu bagize childhood trauma cyangwa se bahuye n'ihungabana mu bwana bwabo, bagize imibanire mibi n'abantu kandi ibabaza cyane, cyangwa se bahuye n'ibindi bihe bikomeye cyane byabasigiye ibikomere, kwiga kwikunda si ikintu cyoroshye nk'uko abantu benshi babivuga, cyangwa se nk'uko uwakuze nta kimutega yabyumva akumva ni ibintu byoroshye cyane. Niba urambiwe kuba umwanzi wawe wa mbere kandi ukaba wifuza kubaho wishimye kandi wemera uwo uriwe, ndashaka kukwereka bimwe mu bintu by'ingenzi bigize urugendo rwo kubaka self-love, kujya mu rukundo nawe ubwawe. Self-love itandukanye cyane n'icyo twita self-compassion, nubwo bifitanye isano ya hafi. Wumvise ibi ushobora kumva bisanzwe, ariko ubyumvise utyo kandi nanone bisobanuye ko nawe utari wikunda, ukeneye kurangiza iki kiganiro. Reka mbanze ngo inkuru nziza. Iyo tuvuze self-love, tuba tuvuze ubuhanga ushobora kwitoza nk'uko umuntu yitoza kwigirira icyizere, self-confidence cyangwa se self-trust, kandi ni ubuhanga bufite agaciro gakomeye cyane. Muri iki kiganiro uraza gusobanukirwa neza icyo self-love isobanura n'uburyo wayubaka, ndetse unamenye neza niba koko ibintu bimwe na bimwe abantu bavuga nk'ibibafasha kuruhuka, icyo twita bath bomb, niba ari byo koko bifite uruhare runini mu kubaka iki kintu. Self-love ni ukwiha agaciro ubwawe, kwiyitaho ndetse no gukora ibintu bituma wumva wishimye kandi wuzuye imbere muri wowe. Nk'uko American Psychology Association bisobanura, harimo kunyurwa n'uwo uriwe, akazamo kwemera uwo uriwe, harimo kandi n'intege nke zawe kuzemera uko ziri, ukiyitaho n'ineza n'icyubahiro nk'uko wabigenzereza inshuti yawe ya hafi cyangwa se undi muntu wese ukunda ku kigero runaka nawe wumva umukundaho. Mu gihe kwikunda self-love ari ukumva wifitiye agaciro ubwawe, nyine ukumva uri uw'agaciro mbere na mbere, ukiyishimira kandi ukiyubaha, ifitanye isano cyane ya hafi n'icyo twita self-esteem cyangwa se self-compassion. Iyo ufite self-love ikomeye cyane, uba usobanukiwe neza agaciro kawe kandi ukiyitaho mu buryo bwuje urukundo. Iyo tuvuze self-compassion, tuba tuvuze kwigirira impuhwe, kwibabarira nk'igihe wakoze amakosa runaka, ukumva nawe uribabariye, ntuhore wicira urubanza, ugatandukana n'ikosa wakoze kandi ukabohoka ku mutima. Ibi kandi nanone bitandukanye cyane n'icyo twita narcissism. Narcissism yo ivuga kwikunda birenze urugero ndetse no kwirebaho gusa. Self-love ni umuco mwiza. Kwikunda bisobanura kumenya neza imbaraga zawe ndetse n'intege nke zawe, mu gihe narcissism yo ikunze kujyana n'ibibazo by'ubuzima bwo mu mutwe. Self-love yo igira uruhare runini rukomeye cyane mu kuzamura imibereho myiza, mental fitness, ndetse n'imibanire myiza yawe n'abandi bantu. Self-love ni ikintu cy'ingenzi cyane ukeneye kubera izi mpamvu zikurikira. Self-love ni ingenzi cyane ku mibereho yacu muri rusange, kandi ibi bitandukanye n'uko abantu baharanira gutungana buri gihe, perfectionist, cyangwa se uko babitekereza. Kwikunda ntibivuze kugabanya ibyo witezeho. Iyo tudafite uko twiyumva neza ubwacu, akenshi biratugora cyane kugira imbaraga zo gukora ibintu runaka.
Ubushakashatsi bwinshi bwerekana ko self-love idufasha gutera intambwe, gufata ibyemezo, kugerageza amahirwe mashya ndetse no gutinyuka gukora ibintu bishya. Ibi ngibi iyo wamaze kubigeraho biba bifite umumaro ukomeye cyane ku buzima bwawe bwa buri munsi. Self-love idutera gukora ibintu byiza kandi ikadufasha kugabanya imyitwarire idutwara nabi. Iduha ubushobozi bwo gufata risk nubwo byaba bigoye ndetse no kuvuga oya ku bintu bitadufitiye akamaro. Ni kimwe kandi mu bintu by'ingenzi byubaka self-compassion cyangwa se bituma umuntu yigirira impuhwe nawe akabasha kwibohora. Self-love idufasha kwiyitaho, kugabanya stress ndetse no guharanira gutsinda, ariko kandi iturinda ibitekerezo bibi, icyo twita self-sabotage, ndetse no kwikoresha ibirenze ubushobozi bwacu. Ni ngombwa kumenya igihe cyo kuvuga oya bifite agaciro kangana no kumenya igihe cyo kuvuga ngo yego. Gukunda uwo uri we ni umubano uhoraho ugirana nawe ubwawe, si amarangamutima aza rimwe gusa. Bisaba kwifata nk'uko wafata inshuti yawe ya hafi, uyigaragariza impuhwe, ukwihangana ndetse n'ubwitonzi. Tangira uhindura uburyo uvuga cyangwa se uvugisha umutima wawe buri munsi. Ushyiraho personal boundaries, imipaka ntarengwa yawe, kandi ujye usohoza ibyo wiyemeje gukora kugira ngo wubake self trust. Niba wisezeranije ikintu ugikurikirane kandi ugikore, bizakongerera icyizere, self trust. Igihe cyose ugiye guhiga, unagire self confidence yuko icyo kintu ushobora kugishobora. Ubu ni bwo buryo bufatika bwonyine bwo kubaka umubano nawe ubwawe. Practice self compassion, ibabarira amakosa wakoze mu bihe byahise kandi ureke kwigereranya n'abandi. Jya uvugisha umutima wawe nk'inshuti igushyigikiye aho kuwugira umucamanza uhoraho ukunegura cyangwa ukunenga mu buzima bwawe. We kwishinja amakosa atari ngombwa cyangwa ngo ubure kwibabarira igihe wakosheje. Keep simple commitments, sohoza ibintu bito wiyemeje buri munsi, nko gukora urugendo rugufi, gusabana, gutembera cyangwa se koza amasahani ukimara kurya. Ibyo byubaka icyizere ndetse n'icyubahiro wifitiye. Invest in yourself, shyira imbere ubuzima bwawe bw'umubiri n'amarangamutima, wiyishoremo muri make. Igishoro cya mbere kibe wowe cyangwa se muri wowe. Indyo ifasha umubiri wawe, kora imyitozo kandi ujye ufata umwanya wo gutuza no kuruhuka uko ushobojwe kose. Embrace your uniqueness, ishimira umwihariko wawe kandi wemere intege nke zawe utazicira urubanza. Icyo wibonaho utabona ku wundi muntu ukishimire, niwo mwihariko wawe. Get to know yourself, gifata umwanya wo kuba wenyine, umenye ibyo ukunda, ibintu bikubabaza n'ibiguha ibyishimo ndetse n'umunezero nyakuri. Kwikunda cyangwa se kujya mu rukundo nawe ubwawe nicyo kintu cyonyine gishobora komora umutima wawe, kukurinda ndetse no kurinda ibyawe. Ibi ni ibintu bitanu biremereye bishobora kukubaho iyo wamaze gukundana n'uwo uri we. Icya mbere, stress iragabanuka, resilience ikiyongera. Iyo twumva dufite stress, akenshi biterwa no kumva tudafite ubushobozi bwo guhangana n'ibiri imbere yacu. Iyo dufite self love ikomeye cyane cyangwa iyo twamaze kwikunda ku kigero gihagije, uba ushobora guhangana n'ibibazo neza. Ibitekerezo bibi ndetse no kwinenga bikabije bituma stress irushaho kwiyongera, ariko iyo twiyumva neza biroroha gushaka ibisubizo by'ibibazo byacu. Self love na self compassion bifitanye isano ya hafi. Iyo dufite self love, tubasha kubona ibibazo nk'ibintu by'igihe gitoya cyangwa se nk'amahirwe yo gukura. Iyo mitekerereze niyo yonyine yubaka resilience. Ubushakashatsi bwa Bitaba bwerekanye ko coaching ishobora kongera self compassion ku kigero kirenga 60%, kandi self compassion igira uruhare runini cyane mu kubaka resilience. Si ibyo gusa kandi ubushakashatsi burenga 1000 bwerekanye ko self compassion ifitanye isano cyane no kugabanya psychopathy, ibijyanye no guhora wicuza, utigirira impuhwe ndetse n'ibindi, no kuzamura imibereho myiza. Gutinyuka gufata ibyago bifite umumaro, taking risk. Iyo dutinyutse gukora ibintu runaka bishya, biba biterwa nuko twizera ko tuzashobora kwakira ibisubizo, byaba ibyiza cyangwa ibibi. Ibyo bishingira cyane kuri self trust, ariko nanone kukwizera ko ufite agaciro ko gushorwamo igihe ndetse n'imbaraga. Tekereza nk'iyo umwana wawe cyangwa se inshuti yawe runaka ya hafi ikubwiye ko ishaka kugerageza ikintu gishya runaka, ariko akakubwira ko afite ubwoba. Ese wamubwira iki? Wamubwira ko bishoboka cyane ko azananirwa, cyangwa se wamutera imbaraga ukamubwira ko afite ubushobozi bwo kubigeraho? Iyo wikunda ubasha kubona amahirwe yo gukura ndetse naho ushobora gutsindira. Gufata risk si ugukora ibintu runaka bishimishije gusa, ahubwo ni uguha ubuzima bwawe amahirwe menshi yo gutsinda.
ntidushobora gutera imbere nituguma muri comfort zone yacu. Icya gatatu ni empathy. Iyo twemeye imbaraga n'intege nke zacu mu by'ukuri tubanje kwigirira impuhwe ndetse no kwiyubaha, natwe ubwacu biratworohera kugirira abandi impuhwe. Iyo ubushobozi bwo kumva ibibazo by'abandi bwiyongereye, bituma twubaka umubano ukomeye cyane kandi tukumva ko turi kumwe n'abandi. Better App yasanze one-on-one coaching ishobora kongera empathy ku kigero kirenga 40%, kandi kuzamura empathy binongera cognitive flexibility ndetse na psychological flexibility, bigatuma kandi ushobora kurebera ibintu hamwe mu ndorerwamo y'undi muntu. Ibyo kandi bizamura uburyo uvugana n'abandi. Self-efficacy. Hari ibintu bine byubaka self-efficacy, harimo kubona abandi batsinda, kugira uburambe ku ntsinzi zawe bwite, master experiences, ndetse no gushimangirwa n'abandi. Ikindi ni ukumva unezerewe n'ubushobozi bwawe. Iyo self-love yawe iri ku rwego rwo hejuru, biroroha cyane kwakira ibibazo bishya, kwizera ubushobozi bwawe ndetse no guhora ushaka gutera imbere, nibyo byubaka self-efficacy. Iyo self-trust n'icyizere mu bushobozi bwawe byiyongereye, bituma ugera ku ntego zawe, ugahorana ubushake bwo kwiteza imbere ndetse no kubaho ubuzima bwiza ushoboye. Gushyiraho boundaries. Hari imvugo ivuga ngo a dishonest yes to something you don't really want to do is an honest no to yourself. Iyo uvuze ngo yego ujijisha utabishaka, muri wowe uba uvuze ngo oya, niko kuri kuba kuri muri wowe. Akenshi twibwira ko guhora twemera buri kimwe ndetse no gufasha buri wese ari byo byiza. Nyamara kimwe mu bimenyetso bya self-love ni ukumenya ibyo ukwiriye guha imbaraga zawe ndetse n'ibidakwiriye kuzitwara. Iyo wikunda ntiwumva ugomba gushimisha buri wese ku giciro cy'ibyishimo byawe. Ushyiraho boundaries zifasha kurinda ubuzima bwawe, igihe cyawe n'amahoro yo mu mutima, kandi ntubigireho impuhwe cyangwa se ipfunwe. Kudakanda subscribe ahangaha nabyo ni ukwiyanga. Kora share, ni Wareb Mwindaji wumvaga. Ndagushimiye.